Nananiwe gufatirana amahirwe yanjye, arancika araguruka, none musigaye nsangira inyanya n'inyoni. Inkuru ngiye kubabwira ni ya yindi yatumye umunyarwanda igihe kimwe n'ayo mahirwe yamaze kuguruka yavuze ati: "Inzira ntibwira umugenzi." Ngiye umugani nawumvise neza igihe imirimo yaje kundeba nejejwe cyane n'inkora nzaniye yuko yungutse igitekerezo cyiza cy'ibyo twakora maze tugasezera ku bukene burundu. Kuko yaranzi neza, yakomeje kuri cya kindi nifuza cyane mu buzima, maze aravuga ati: "Wahoraga umbwira ko wifuza cyane kubona ikintu wakora gishobora kuzana passive income mu gihe gito, ntaho byagusaba imbaraga z'umurengera. Ubu noneho niba witeguye." Yavuze ibyo mbona data wari umaze kugera mu zabukuru aramwenyuye, kuko abasheshe akanguhe batagishoboye gukora cyane aribo bifuza cyane ubu bwoko bw'inyungu. Ariko barambwiye ati: "Dusohoke hano mu nzu, ndumva hari urusaku." Twageze hanze maze arambwira ati: "Urabizi ko inaha iwacu batagira umuco wo gushora imari mu bikorwa bito bya ba rwiyemezamirimo, kandi nta kiba kinini kitabanje kuba gito. Buri wese aba yifuza gushyira amafaranga ye mu byo abona ko byamaze, ntibikwigorana amaze kubyumva." Arakomeza ati: "Urabizi kandi ko kuba rwiyemezamirimo mwiza kandi ufitiye n'igihugu akamaro bisaba gukemura ibibazo biri aho utuye, mbese iwanyu cyangwa se mu gihugu cyanyu." Musubiza ko byose mbizi. Hanyuma ati: "None se ko natwe turi urubyiruko kandi twaba dufite bagenzi bacu benshi baba bafite ibitekerezo byiza kandi byagirira igihugu akamaro, ariko bagasubizwa inyuma n'amikoro make bikarangiriraho, kuki njye nawe na tutakwibumbira hamwe hanyuma tugafata 2 bya 10 by'imishahara duhembwa tukizigamira?" Hanyuma arakomeza ati: "Ushobora kwicara munsi y'igicucu cy'igiti ukanezerwa, ariko ntiwibaze aho icyo giti cyavuye. Bitangira ari imbuto, hanyuma kigaterwa mu butaka, cyatangira kuzamuka, mba nditanguranwe nti bakavomera, bakagikorera n'ibindi. Ibyo ntawe utabizi." Ati: "Ubwo ubizi ni byiza. None se witeguye gufatanya natwe ko twamaze gutangira kandi ari aho tugeze?" Nariyumviriye gato, hanyuma mubwira ko icyo gitekerezo ari cyiza kandi bishoboka ko twafatanya, ariko musaba igihe cyo kubitekerezaho, maze ndamuherekeza arataha. Nagarutse mu nzu maze data arambaza ati: "Ese uriya musore ibintu yavugaga ko numvaga ntako bisa, mwaje kugera kuki?" Musubiza ko yifuza ko duhuza ubushobozi maze tukizigamira make mu mafaranga tubona, hanyuma ni birebire, ntubyiteho, nta kidasanzwe kirimo. Yambajije icyo namusubije, hanyuma ambwira ko navuze ko nzabitekerezaho nkamusubiza. Data yamaze kumva ayo magambo yose mvuze, maze arambwira ati: "Mwana wanjye, ubu nsigaye nsangira inyanya n'inyoni kuko amahirwe yanjye rimwe yansanze." Hanyuma atangiye kunsekera, nifata nkaho ntabyitayeho, hanyuma araguruka arigendera. Ati: "Ikibabaza kurushaho ni uko amahirwe yamaze kuguruka, kongera kumubona biba bitagishoboka cyangwa se bigoranye cyane. Ikindi kandi ni uko hakurikiraho kwicuza igihe ubonye bagenzi bawe bamucakiye banezerewe, barageze iyo bajyaga. Mwana wanjye, kwicuza ni ikintu nanze kuva ubwo, kandi nawe simbikwifuriza. Iyo mahirwe aje ntaba ashaka ko hari ikindi utekereza, aba ashaka ko ari uhanga amaso gusa ukamufata ukamukomeza." Naramwikirije ndigendera nti n'abasaza. Hanyuma koko nanjye naragiye mbitekerezaho kugeza aho nabonye ba mirimo batangiye gusarura ibyo nanze kubafasha kubiba. Natekereje kubasanga ngo mbabwire nshimagize ibyo bagezeho, ngahari ndebe ko natungutse icyifuzo cyanjye, ariko mbona ko naba ngiye kurutanga. Nahereye ko mbasobanukiwe ibyo data yambwiraga, kandi mbanize n'isomo rikomeye cyane. Ese wowe ntibigeze bikubaho ko amahirwe yawe aza hanyuma ukabitekerezaho ugashiduka yamaze kuguruka? Ese ko umuzungu yavuze ngo "We learn by mistakes", wowe do you learn by your mistakes? Muri make, mahirwe arihuta cyane, afite amababa, kandi ntakunda abantu babitekerezaho. Youth Change we yashatse kujijinganya mahirwe, we yagiye kuguruka arasimbuka aramucakira. Niyo mpamvu tumwita Change. Youth ubona Change we, inkuru nziza ni uko turi kwishyira hamwe, amaherezo bizashoboka. Ese nawe wizera ko dufatanije bishoboka? Simbuka ucakire amahirwe ataraguruka. Murakoze.